bifite kugenda nibyuzuye urajyanye imenyetso ifatika kandi ibyo uvuga bifite ibihamya minikote sanse kurutere mbwiwe n'Imana kwiguhaya ibihamya iguhaya ibifatika iguhaya ikintu kigushingisha amano gakomera iguhaya ikintu ubwira abantu gifatika kitari amagambo gusa yeye ndabisubiramo mbwiwe n'Imana ko iguhaya igihamya gifatika igihaya igihamya gifite ibiro iguhaya ikintu kirambye igihaya kitarimo intugunda ikitarimo intonganya ikitarimo marira yariyo yose Imana iguhaya igihamya gifatika harabagusebeje Imana iraceceka harabakuvuza Imana iraceceka harabagukwisha imisozi Imana iraceceka bagutaramiraho Imana iracecetse ariko iki ni cyo gihe daniko tande iki ni cyo gucecekesha ayo majwi yose Zaburi nshya Yesu ashimwe Imana ibahe umugisha ndabasuhuje mwese abagiye gukurikira iri jambo ry'Imana abanyumva bari mu Rwanda abanyumva bari hanze yarwo abanyumvira mu bice bitandukanye aho bari hose ndabashuhuje mbifuriza amahoro y'Imana muri Kristo Yesu kugira ngo uyu munsi iri jambo riza kukugeraho rize guhindura ubuzima bwawe rize guhindura imitekerereze rize guhindura inzira kandi rize kurema inzira nshya rize kubaka ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe bwa buri munsi kandi uko wabonye Imana ejo wongere ibone mu bundi buryo uko wabonye Imana ejo bundi uyu munsi yongere kwiyeke biciye mu ijambo ryayo kuko ijambo ryayo iraryubaha yaravuze ngo aho kugira ngo ijambo ryayo rigwe hasi ngo isi n'ijuru byavaho rero ijambo ryayo iraryubaha iriho imbaraga iriho ubushobozi bwose inarivuga yaravuze ngo rizasohoza icyo yaritumye ni ukuvuga ngo umugambi wose Imana igufiteho amasezerano yose Imana yaguhaye ikintu cyose Imana yagambiriye kugukorera ndagira ngo bisohore biciye muri iri jambo ntaba ari njyewe ahubwo bibe ijambo ry'Imana njyewe ugiye kukwaneza ijambo ry'Imana nitwa Pasteur Eric Jean Damascene Habyarimana ndi umukozi w'Imana mu gihugu cy'u Rwanda nshumbye mu itorero ryitwa Blessing Church dukorera Kimironko I Kigali hafi kubahazi wenda kwa mushimire cyangwa hafi ya gereza naho dukorera ndumva ari ibyo rero Imana ibahe umugisha ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana turiganire turivugeho iry'Imana yampaye kukubwira ariko ndabanza nsenge kugira ngo nawe ugiye kuryumva ribijambo rikumurikira rikubera itabaza kandi ribijambo ridasanzwe Imana igiye gukoreramo mu izina rya Yesu Mana ndagushimiye kumpaye umunsi mwiza wo kuganira ijambo ryawe ndagushimiye ko wongeye kungirira icyizere kugira ngo ijambo ryawe nditambutse ndagushimiye ko wongeye kumpa andi mahirwe numva ntapfusha ubusa kugira ngo ugiye kunyumva yumva ijambo wateguye kuri uyu munsi ndagira ngo ibyo ngiye kuvuga ntaba ari ibyanjye kuko ngiye kuvuga ibyanjye nabeshya ngiye kuvuga ibyanjye nabeshya benshi ndetse navuga ibyanjye bitazanasohora ariko ndagira ngo mvuge ibyawe mwuka wera aza ntwikire mwuka wera aze ayobore ijambo mwuka wera azayobora uyu mwanya ndasenze kugira ngo ijambo ryawe ribe iry'umumaro ku muntu wese ugiye kuryumva mu izina rya Yesu amen tujye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo kubara turasoma igice cya 14 twari guhera ku murongo wa mbere wenda handi turaza kuhavuga ariko reka duhere ku murongo wa 7 igitabo cyo kubara igice cya 14 duhereye ku murongo wa 7 ariko mu magambo y'umukara hejuru aravuga ngo Abisiraheli banga kujya ikanani Abisiraheli banga kujya ikanani rero turasoma duhereye ku murongo wa 7 w'igice cya 14 kubara haravuga ngo babwira iteraniro ry'Abisiraheli ryose bati igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose buri mu ihema ry'ibonaniro amen ndumva nasubiramo babwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati
igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane. Niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka, ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Iteraniro ryose ritegeka ko bicisha babicisha amabuye, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisiraheli bose buri mu ihema ry'ibonaniro. Amen. Imana ibahe umugisha. Dusomye amagambo y'Imana ari muri iki gitabo cyo kubara igice cya 14, ni amagambo aryoshye meza, ngira ngo tuyaganireho. Reka rero tuyahe insanganyamatsiko cyangwa umutwe cyangwa topic ivuga ngo iby'Imana yakubwiye birahari, cyangwa iby'Imana ivuga birahari, biriho ntibeshya, birahari. Ndasubiramo, iby'Imana yakubwiye n'iby'Imana ivuga birahari, nta kinyoma kirimo, birahari. Reka twifashishe aya makuru ari muri iki gitabo cyo kubara, tugerageze kuyavuga mu ncamake kugira ngo tugere muri iri jambo. Ibi bivuze iki kugira ngo Imana ibwira Abisirayeli ko igihugu gihari? Ese kuki Imana igiye kukubwira ko iby'Imana yakubwiye bihari? Ese kuki biciye muri iri jambo kugira ngo ndikubwire ngo nkubwire ngo iby'Imana yakubwiye birahari? Kuki Imana yampaye ikanyura mu mwuka wayo ikamira ijambo kugira ngo nkubwire ngo ibyo yakubwiye ibyikugambiriraho birahari, nta kinyoma kirimo? Ni ukubera iki? Birashoboka kuri mu gikombe cyitwa shidikanyamana, ukaba uri mu kibazo kikubwira ngo Imana wizeye ntayihari, ukaba wumva amajwi atandukanye bitewe n'aho uri n'igikombe urimo n'umusozi urimo uzamuka, bikubwira ngo Imana yarakubeshye, bikaba bituma uyu munsi ukondana n'ababikubwiye Imana yagiye inyuramo, barimo abahanuzi, abakozi b'Imana, ukabakondana uvuga ngo hari Imana ishobora kuba ibyo yambwiye bidashoboka cyangwa bidahari cyangwa yari amarangamutima yabo. Uyu munsi ukaba uri muri confusion wibaza ngo ariko ubu nzagera, bizagenda gute, amakuru yanjye bizamera gute? Ariko reka nkubwire, iby'Imana ivuga birahari, kuko ibimenyetso birahari, ibihamya birahari, ijambo ryayo rirabyemeza, ijambo ryayo rirabihamya, kuko Imana ubwayo ni Imana yihagije ifite imbaraga. Umva nkubwire, nusoma mu gitabo cya Samweli cya mbere mu gice cya kabiri, uzahasanga umudamu witwa Hana. Hana yamaze igihe kirekire atabyara, ariko igihe kigeze arabyara yitwa abyara umwana witwa Samweli, bisobanura ngo nuno asabye Imana. Arangije amaze kumubyara ahita aza ahamiriza abantu batwe tutari twasubiza, ahamiriza abantu bakiri mu rugendo bagitegereje amasezerano, arababwira ngo ntimuzongere kuvuga iby'ubugoryi. Yavugaga iki? Yavuga ngo ntimuzongere gushidikanya Imana, ntimuzongere kuvuga ko Imana idakora, ntimuzongere kuvuga ko iby'Imana bidahari. Aravuga ngo ni Imana ishoboye ngo kuko yica igakiza, aravuga ngo ikura umutindi ku cyavu ikamwicazanya n'ibikomangoma, aravuga ngo kandi ikura umukene mu mukungugu ikamwicazanya n'ibikomangoma. Ni Imana ishiri kuzimu yarangiza ikavanayo. Rero iba bivuga yarimo guhamiriza abantu bari mu gikombe cyitwa shidikanyamana, bibwira ko iby'Imana yavuze bitinze. Umva nkubwire, kuba ugihumeka birashoboka neza ko watungurana ejo mu gitondo, kuba gusa Imana ikigufitiye icyizere birashoboka ko ejo mu gitondo watungurana. Rero nkubwire ngo iby'Imana ivuga birahari, ndaguhamiriza ntashidikanya ko iby'Imana ivuga bihari. Aya makuru dusomye ni y'Abisiraheli bari muri Egiputa, mu gihugu cya Egiputa baragiye busuhuke mu gihe cya Yosefu na se Yakobo. Yosefu niwe wabanje kujyayo, ariwe muhungu wa Yakobo, afite amasezerano yuko azayobora bene se, afite amasezerano yuko bene se bazamwikubita imbere. Ibihe biza kugera amasezerano amucisha mu bihe bikomeye, aragurishwa, arafungwa, ajya gukora akazi kabi. Ariko igitondo kimwe yisanga yabaye minisitiri, hanyuma ngo atuma kuri bene wabo baraza bava mu gihugu cy'iwabo cy'amasezerano babagamo, basubira mu kindi gihugu bajya mu gihugu cya Egiputa. Bahageze bahamara imyaka 430. Igihe bari bahari ngo Imana yari yababwiye ngo iki gihugu murimo si icyanyu, aha muri si ho nteganyiriza kubashyira,
aha muri ntabwo ariho muzaramira iteka ryose. Aha reka dukuremo ijambo rivuga ngo cyangwa ubuhanuzi nakubwira buvuge ngo aho hantu uri ntabwo ariho Imana iteganya kuguma, ntabwo ariho Imana yaguteganyirije. Bishobora kuba ari agashuri cyangwa kugira ngo Imana ikuremere ubuhamya bw'ejo hazaza, kuko ibyuca mu uyu munsi ni ukugira ngo Imana ikuremere ubuhamya bw'ejo hazaza, kandi kugira ngo ukomeze mu rugendo ukomere, kugira ngo ejo hatazagira ikintu kikunyeganyeza. Kuko ibyuca mu uyu munsi nta gihombo Imana ibifitemo, ahubwo iragira ngo imbaraga zayo, ijwi ryayo ndetse no gukomera kwayo kuzumvikana mu matwi y'abantu biciye mu kanwa kawe. Nta gihombo Imana ibifitemo. Ni nayo mpamvu utari wapfa, ni nayo mpamvu bitari byaguhitana, ni nayo mpamvu utari wava mu nzira, ni nayo mpamvu ibyago n'amakuba bitari byakwica. Umva impamvu, iyo biba byarakwishe uyu munsi Imana uvuga, nubwo uyivuga abadayimoni bakagukwena, nubwo uyivuga abadayimoni bakagusubiza inyuma, ariko ndatekereza neza ntashidikanya urayivuga. Paulo yavuze ngo iki? Yaravuze ngo igihe twari turi mu nyanja, mu Bakorinto ba kabiri igice cya mbere, yaravuze ngo ntihashimwe Imana ngo hashimwe n'umwana wayo ngo ari Yonase. Arimo ngo yaduhumurije ihumure ngo twahawe n'Imana ngo ihumure ryavuye mu ijuru. Arimo ngo icyo gihe twari mu nyanja twenda nko gupfa, ngo aravuga ngo icyo gihe turiheba tuvuga ngo turapfuye. Aravuga ngo rero ngo Imana idukiza kugira ngo tutiyiringira. Ageze ku murongo wa cumi aravuga ngo iyaturokoye urupfu rukomeye gutyo n'uyu munsi iracyaturokora. Mu ntambara ucamo, mu bibazo ucamo, ni ukugira ngo ubwire abadayimoni, ubabwire ngo iyandokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi iracyandokora. Narakomeza reka nkubwire iri jambo uryumve, ni ijambo ry'ubwenge. Hari igihe Imana itari ubwayo iza ngo idukure mu kibazo, nyumva. Hari igihe ubwayo Imana itirirwa iza ngo ituvane mu kibazo, ahubwo ibimenyetso byaho yatunyujije bikaducingurira imiryango ituri imbere. Ndasubira muri iri jambo, hari igihe Imana ubwayo itava mu ijuru ngo idukure mu kibazo, ahubwo ibimenyetso byaho yatunyujije bikaza kutubera urufunguzo rwo gukingura umuryango ukomeye uturi imbere. Gute rero, igihe Paulo na Sila bari bari mu buroko, bari baboshywe, barakubiswe mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, barakubitwa ngo basubizwe inyuma, neza birarangira. Ariko ngo bigeze nijoro bararirimba, baririmbye baravuga ngo imbaraga z'Imana ziri muri twebwe, ngo kandi yaduhamagaye iracyari Imana isumba byose. Bivuga ngo bararirimba, baririmba gukomera kw'Imana, baririmba imbaraga z'Imana. Hanyuma ngo bigeze hagati z'inimba he zumva izo ndirimbo, ngo izo mba yizumvisha izo ndirimbo, ngo imbohe byine ngakumva izo ndirimbo, ngo ndetse n'iminyururu yumva izo ndirimbo, yumva gukomera kw'Imana, yumva amashimwe, ndetse ngo n'inzugi zumva indirimbo. Bibiliya ivuga iki? Nta kindi cyakurikiye ngo hagiye kumvikana, ngo humvikana umuriri muri iyo nzu, ngo ndetse iminyururu ngo ihita ivaho. Icya kabiri ngo imiryango irikingura, ngo n'umuryango mukuru ngurikingura. Reka nkubwire, kuvuga aho Imana yakunyujije abadayimoni bava mu nzira, kuvuga aho Imana yagutambukije imiryango irikingura. Ntabwo hari igihe Imana ubwayo yari iza, ahubwo iyo ugeze ku muryango ukawubwira ngo icyo Imana yakoze mu gihe cyashize, Imana yankijije urupfu mu gihe cyashize, Imana yankijije ibyago mu gihe cyashize, wa malaria we urava mu nzira, wa divorce we urava mu nzira, wa kibazo we urava mu nzira. Biraterwa n'ikibazo ufite. Aho Imana yakunyujije kandi nucunga neza urasanga hari ahantu Imana yagiye kunyuza. Ibimenyetso byayo yakunyujije rero nibikubera urufunguzo mu izina rya Yesu. Bityo abadayimoni bigucunaguza, abadayimoni bikumwaza, abadayimoni bigukoba, ahubwo wibereka ko washize, bereka ko imbaraga ziyabanye nawe, ari Imana iri kumwe nawe. Reka nkwibutse, uze gusoma mu gice cya 17 muri Samweli wa kabiri, uraza guhasanga amakuru y'umuhungu witwa Dawidi. Dawidi avuye mu ishyamba ntabwo yari amenyereye intambara, ariko ngo agiye mu rugamba rwa bene wabo n'igihugu cyari cyatewe, ngo asanga hariyo umugabo witwa Goliyati munini muremure, ngo asanga yabijije icyuya igihugu cyose, ngo asanga abasirikare batinye, asanga batsinzwe, ngo yarasohokaga yivovota avuga ngo ndabasuzuguye. Mbega bari baramutinye. Ngo ahageze, ngo ahagera ari ku munsi wa 40, ngo ahagera ari ku munsi wa 40, ngo ahagera asanga yivovota. Ariko ngo atari yivovota, ngo abaza abantu barahota, ariko se ko ndeba mwese mwatinye ko ibibazo byabakuye imitima byagenze gute? Baramubwira ati hano hakurya hari umugabo yitwa Goliyati ateye ubwoba, nta muntu ujya umuvuga. Reka nkubwire, renga imbaraga z'ikibazo. Dore impamvu abantu badasubizwa, munyumve neza, ariko abantu benshi badasubizwa bafata imbaraga bakabaye baha Imana bakaziha ikibazo, bafata uburemere bakabaye baha Imana bakabuha ikibazo. Akamara umwanya munini avuga ikibazo aho kumara umwanya munini avuga ikuraho ikibazo. Akamara umwanya munini aririmba ikibazo, wamaze ute makuru akabwira ati ni ukuri ndapfuye ndashize. Wamubwira ute se bimeze? Hari n'imvugo zadutse avuga ngo urebeye inyuma, urebeye inyuma ngo ibintu bimeze nabi. Reka mbanze nkubwire, iyo umuntu afite Imana muri we
mva ntabwo akangwa nibiteye ubwoba. Dawidi yageze mu ntambara muri vita arabaza ngo nimumbwire ngo bamara umwanya munini bavuga ikibazo, bamara umwanya munini bavuga Goliyati. Wimara umwanya munini uvuga ikibazo, mara umwanya munini ukura uvuga ukuraho ikibazo, mara umwanya munini usobanura ukuraho ikibazo uvana mu rupfu, mara umwanya munini uvuga utanga urubyaro, mara umwanya munini uvuga ukura mu byaha, mara umwanya munini uvuga urangiza ibibazo agakora ubukwe agahindura amateka akavana umuntu ku cyavu akamwicizanya n'ibikomangoma. Mva nkugira inama, wimara umwanya munini kuko ikibazo ntabwo kizaramba, icyokerezo ntabwo kizaramba, ntabwo kizagumaho, ahubwo ukuraho ibibazo. Niko tande sikudre ari kumwe nawe kandi afite imbaraga zihambaye. Dawidi ageze mu kibazo arabaza ati mumbwire uyu muntu wabateye ubwoba ni muntu ki? Barabwira ngo ni Goliyati. Bamara umwanya muni bavuga Goliyati ngo wigate, baramuvuga baramuvuga. Ababaza ibibazo bitatu. Icya mbere arabaza ngo none se yarakebwe? Ni nko kubabaza ngo yarakijijwe batishwe. Icya kabiri arabaza ngo ese asenga iyihe mana? Batasenga Dagoni. Icya gatatu arabaza ati ababarwa mu bwoko bw'Imana? Batoya abarwa mu bwoko bwa Dagoni. Ataravuga ibintu byinshi arabwira ngo ndamwica. Nta nama nta kintu arabanga ngo uwo arapfa. Akivuga iryo jambo Goliyati arasohoka, ngo arasohoka aza yivuga, aravuga ngo nsuzuguye ubwoko bw'Abisirayeli, nsuzuguye ingabo n'umwami wazo, ngo nzetse nsuzuguye n'Imana yanyu. Aravuga ngo nimwishakemo umugabo umwe aze turwane, ngo nansinda ngo turabagaragu banyu, ngo ariko nanjye nimutsinda kuva uyu munsi muri abagaragu banyu. Dawidi aravuga ngo mbonye igihamya gituma ko ari bupfe koko. Aravuga ngo ubwo byose nari kubyihanganira, ariko ubwo asuzuguye Imana, ubwo asuzuguye Imana nizera, ubwo asuzuguye Imana ikomeye, ubwo asuzuguye Imana ihambaye, ubwo asuzuguye Imana yanjye, uriya ndi bumwice, ngo ashyiraho kashe. Aravuga ngo sinirirwa ndwana, ahubwo uyu munsi arapfa. Ndatangaza itangazo rikomeye, ibimenyetso byaho yakunyujije, icyo kigeragezo kiraza gupfa, izo ntambara ziraza gupfa, uwo Goliyati ukuri imbere araza gupfa, ikibazo kikuri imbere kiraza kuvaho, uwo musozi uraza gutenguka. Mara umwanya uvuga ibimenyetso byaho yakunyujije, mara umwanya uvuga imbaraga z'Imana, wimara umwanya uvuga ikibazo, kuko kukivuga uraba mu gahinda, kukivuga uraba mu ntambara, kukivuga ubwawe urumva wihebye, ariko mara umwanya uvuga imbaraga Imana zaho yakunyujije. Baramubwira ngo wishingikirije iki? Arababwira ngo iyabanye nanjye mu ishyamba nkica intare nkica idubu. Aravuga ngo izo ntacyo zabaga zantwaye, zabaga zije gutwara umwana w'intama gusa, zije guhiga. Ariko aravuga ngo umuntu usuzuguye Imana akayituka numva, agatuka umwami numva, agatuka ingabo za Israheli numva, aravuga ngo uwo ndamwica. Ngo ndetse si ukumwica gusa, ndamwica muci igihanga. Ngo ndetse Israheli yose biramenyekana ko muri Israheli harimo Imana, ndetse no mu isi yose biramenyekana ko harimo Imana isumba byose. Umva, gira ijambo watura kuri icyo kibazo. Nari nakomeza, gira ijambo watura kuri icyo kibazo. Ndagira ngo mwihangane nkoreshere ijambo. Icyo kibazo ufite mfatanya, dufatanye njyewe nawe, tugihe priyave. Icyo kibazo ufite mfasha njyewe nawe, tugihe priyave, tugihe priyave, tuvuge ngo tugihaye iminsi runaka njyewe nawe, bitewe n'uko kiremereye, bitewe n'Imana iri kumwe nawe, bitewe n'iyo wasenze, bitewe n'iyo wamaranye nawe igihe kirekire, bitewe n'iyagutunganyije, bitewe n'iyaguhamagaye, n'iyavuganye nawe, wamfasha tukagiha priyave. Niba ari umwaka wature, niba ari ukwezi kwature, niba ari iminsi yature, niba ari amasaha yature, niba ari iminota yature, kandi nyiri muri uyu mwuka ndi umukozi w'Imana, ntabwo bamfite. Bikubera uko byatuye mu izina rya Yesu, nubyizera bikubera uko byatuye. Koko uyu munsi Goliyati aravuga ngo uyu munsi bitarenze uyu munsi arapfa, bitarenze uyu munsi arapfa. Ndashaka nkubaze we, bitarenze ryari kuba washubijwe? Bitarenze ryari kuba ikibazo cyagiye? Bitarenze iminsi ingahe? Bitarenze iminota ingahe? Bitarenze amasegonda ngahe? Bitarenze igihe kingana gute ko cyo cyavuye imbere yawe? Uyu munsi izere kuko Imana iri kumwe nawe. Hanyuma Imana ibwira Abisirayeli kugira ngo iki gihugu murimo, iki gihugu murimo ni igihugu murimo mugeragerezwamo, ariko si cyo muzarambiramo, ntabwo ari cyo muzatindamo, ntabwo ari cyo muzagumamo. Aho hantu uri ntabwo ariho uzaguma. Nuza gusoma Yeremiya igice cya 29 umurongo wa 11 haravuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira, ntabwo ari ibibi ngo ahubwo ni ibyiza, ngo kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ibi bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ngo Imana ibyo igambirira aho uri siho igambirira kuzaguma, irashaka kwinjiza ahandi. Imana ibwira Abisirayeli ngo rero aha muri nimemo hari igihe gitoya, nimemo hari umwanya mutoya, ariko siho muzaguma.
ntabwo ariho muzaguma kandi kutahaguma kwanyu biri mu nshingano zanjye ntimurambirwe ntimugire ikibazo igihe kimwe ngo Yosefu arapfa amaze gupfa ngo himu undi mwami utarigeze amenya Yosefu noneho ngo araza bakoresha uburetwa burabarya bumaze kubarya Imana ihagurutse umugabo witwa Mose iramubwira ngo genda unkuriye bari abantu mu buretwa Bibiliya iravuga ngo Mose arahaguruka aragenda kora ibimenyetso n'ibitangaza kwa Farawo igihe kigeze barahaguruka ariko ndashaka kuvuga gusa gato ku musore witwa Yosua uyu nguyu nyine tubonye ahangaha muri iki gitabo cyo kubara igice cya 14 ngo barahaguruka Yosua ni izina risobanura ngo nagakiza kava ku Mana cyangwa hakiza Imana genda gusa na Yesu genda gusobanura kimwe hanyuma uyu muhungu Bibiliya iravuga ngo bajya guhaguruka yarataragira imyaka 20 yarataragira imyaka y'ubukure ariko Yosua muri we yarangwaga n'ibintu bitatu icyambere ngo yarangwaga n'ishyaka gishyaka ry'Imana ngo akaba yanarwanirira Imana akaba nubwo yabaga itabimutumye icyakabiri Yosua ngo yagiraga kwihangana kutarambirwa yagiraga kuko niwe muntu waherekeje Mose bamarana iminsi 40 atavugana n'Imana kandi atarya undi nawe arivugana n'Imana kandi nawe atarya ariko we nta kintu cyabaga kimwoka ibye ariko we ngo ategereza Mose iminsi 40 ngo kandi atarya arihangana yihanganira icyo gihe ntiyagira ikibazo na kimwe arihangana arategereza icya gatatu cyarangaga Yoshua mana we ngo yitegerezaga ibitangaza by'Imana akabiha agaciro kavuga ngo nubwo Imana avuganye nanjye nzahamiriza abantu ku Imana ikora akabyitaba ngo nubwo itampamagaye nubwo atari ngiye yatoranije ariko nzahamiriza abantu ko ari Imana ikora ari Imana igize ikirema ikagikomeza ndashaka gutangaza ngo ibyo Imana ivuga birahari ibyo ikubwira birahari niba hari icyo yakubwiye kirahari ndagukurira inzira ku murima nkubwira ngo abadayimoni bigucunaguza nkubwira ngo bigususugura nkubwira ngo bigusubise inyuma bikubwira ko ntaho uzagera ibyo Imana ivuga birahari kuko ni Imana yihagije ni Imana ifite imbaraga ni Imana ifite ubutwari ikabinyabushobozi ni Imana yihagije kuko ngo irebe ikintu mwitangiriro igahita ikibonera mu iherezo ryacyo ibyo Imana ivuga birahari Joshua yarangwaga n'ibyo bintu bitatu nkubwiye mu guhaguruka rero yari muto ngo ahagurutse abone ibyo Imana iri gukorera abisiraheli abishyira mu nkingi y'umutima ahagurutse abone ibyo Imana iri kugenda ikora abishyira ku nkingi y'umutima ngo abone bageze ku nyanja Imana yabwira ngo ndiri bakorera ibitangaza namwe mwicecekere mu gice cya 13 mu kuva haravuga ngo Imana isatura inyanja yari ifite metero 2000 by'ubujyakuzimu profondeur ubujyakuzimu zari kilometero 2000 ngo z'ubujyakuzimu ngo abone Imana izanye umuyaga w'irasirazuba azanye n'iburengerazuba ngo itandukanye mwamazi mo kabiri irangije izamura ubutaka bw'ikuzimu n'ibibure n'ibibuye ngo irangije itikora kaburimbo ngo bagenda ahantu hameze nk'ahumutse bageze mu nyanja hagati ngo Miriam araririmba aravuga ngo intashimwe Imana kuko ifarashi n'uwihetse ngo ibiroshye mu nyanja ngo Joshua aritegereza ngo abone igicu cyahindukiye ngo abone ingabo z'abanyagiputa zatangiye gushira ngo ndetse ngo igicu kimaze kuhava ngo barengerwa n'inyanja abona imbaraga z'Imana n'usoma 14:24 haravuga ngo Imana yitegereza ingabo z'abanyagiputa ngo zicikamo igikuba ibyo byose Yosuwa yarabirebaga baraza bahagurutsira amasese barambuka bagira mu butayu bwa Zini bagira mu butayu bwa Refidimu ngo bahageze babura amazi yo kunywa ngo Imana irababwira ngo mukubite ku rutare ndaza kubaha amazi ngo barambuka bagira mu butayu bwa Parani barakomeza baragenda uko Imana yagendaga ibagaburira mana ngo uko Imana yamanuraga ngo inyama bakazirya uko Imana yamanuraga mana buri mugoro bakongera bakarya ibyo bintu Joshua ngo abibika ku nkingi y'umutima cyakubwira ngo ibimenyetso byaho yakunyujije birakubera urufunguzo ndagira ngo uyu mwanya utangire kwatura subiza amaso inyuma niki Imana yakoze mwaka ushize niki Imana ikoze mu kwezi gushize niki Imana ikoze mu myaka yawe itambutse ibimenyetso byayo kunyujije birakubera urufunguzo ndahamya ntashidikanya ko bigiye kubera urufunguzo Joshua araza hamwe na Mose bageze aha hantu hitwa Kadeshi mu butayu bwa Kadeshi ya Barunea bahageze Imana isanga Mose iramubwira ngo Mose mumaze imyaka irenga 30 mugenda kandi bamwe muri mwe barimo barapinga aho mbajyana barimo baribaza ko aho mbajyana hadahari mumaze imyaka irenga 30 bamwe muri mwe barabona ko ibyo mbabwira bidahari ndetse n'igihugu nababwiye barabona ko kidahari ibyo nagiye mbasezeranya barabona ko bidahari none Mose nshakira abantu 12 bagende bajye gutata igihugu babazanira amakuru y'imvaho yo hari abantu Imana yasigaje
hari abantu bafite amakuru yimvaho, hari abantu bahamya neza ku Imana ishobora ibintu byose, hari abantu bahamya neza ko ari Imana igira ikikora, hari abantu wagera imbere akubwira ngo ni Imana ikora ubukwe ikabukora azero, akubwira ngo ni Imana yubaka ikubaka neza nacyo mashingiyeho, akubwira ko ari Imana ikiza uburozi, akubwira ko ari Imana ikiza abadayimoni, akakukuta sisandoma, akakubwira ko ari Imana ikingura ikinga igakinga yakingura ntiyagira umuntu ukinga, akakubwira ko ari Imana yica igakiza, akakubwira ko ari Imana itanga urubyaro, hari uwo wagira kukubwira ngo ni Imana itunga umuntu atagira ashingiye na rugero, hari uwo wagira kukubwira ngo ni Imana izamura ibendera ryo kunesha igihe ibintu bidahari, hari abahamya bafite amakuru yimvaho, ndagira ngo wowe unyumva neza ugiye kumvira ijambo wumvishe ijambo suzugura abazimu uvuge ngo iyanyujije hahandi aho injyana harahari, warisubiramo iri jambo iyanyujije hahandi iyanyujije rwa rupfu, wenda hari uyakije genocide, wenda hari uyakije amasasu, hari uyakije imipanga, hari uyavanye ku iseta na nikutista, hari uwabonye impanuka neza igiye kumuhitana akabona Imana ikinze ukuboko, hari uwabonaga yariye uburozi byarangiye akabona Imana ikinze ukuboko, hari uwabonye neza agiye gupfa byarangiye ndetse abantu bamuvuye inshuti zamuvuyeho, ndagira ngo ibyo bihagarareho ubwire abazimu ngo kiriya gihe Imana ihamvanye ntabwo mwari mwagize konji, kiriya gihe ntabwo mwari mwabatijwe, kiriya gihe ntabwo mwari mwahawe ukaristiya ntimwari mwahawe penetensiya, iyabigizemo uruhare n'uyu munsi iracyari Imana, kandi aho injyana harahari di na sotape aho injyana harahari kandi iracyari Imana isumba byose, umva nkubwire kuba ugeze hano uyu munsi kuba uhumeka uyu munsi ntabwo shitani arabatizwa, kuba uyu munsi ugihumeka ntabwo shitani arabatizwa, ntabwo arahabwa ukaristiya, ntabwo arahabwa ntaho ndumva yahawe penetensiya, kuba uhari uyu munsi ni imbaraga z'Imana, kuba uhari uyu munsi ni igira ikirema ikagikomeza bigizemo uruhare, uze gusoma Yesaya 45:2 haravuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye nzaharinganiza, nzamenagura inzugi z'ibyuma ibintu byo byinga zabicamo kabiri ngo ndetse nzaguha ubutunzi bw'ahantu h'umwijima, kuba uriho uyu munsi ni uko hari kujya imbere kandi ari kujyana harahari, ibyo ivuga birahari, ndaguhamiriza ko ibyo ivuga ibyo yakubwiye birahari, Imana iguha umugisha. Barazi ibyo Yosuwa arabibona, barazi bageze Kadeshi ya Baruneya Imana yamubwira ngo nshakira abagabo 12 bagiye gutata bagiye kuntatira igihugu nibavayo bakuzanira amakuru yimvaho, havamo abagabo 12 havamo uwitwa Yosuwa ndetse na Kalebu baba babaye abagabo 12 ndeka nivugire ko ari ababiri gusa, bahaguruka bari bagiye gutata igihugu giteye ubwoba kirimo ubwoko bukomeye burimo Abanaki Abayebusi n'Abamori n'Abamowabu bwari ubwoko burindwi bukomeye, noneho ngo bahagurutse bagiye gutata ababiri bajya inama baravuga ngo rero duhagurukanye n'abantu b'inararibonye, munyumve neza duhagurukanye n'abantu b'inararibonye bamenyereye iby'ubutasi bazi ibyo bagiyemo kandi natwe badutoranije nk'abantu bashoboye, ariko nitugenda twitwaje ubunararibonye tukitwaza experience nubwo atari mbi tukitwaza ibyo twize nubwo atari bibi turaza gutsindwa, kuko ahantu tugiye gutata ni banyiri igihugu, abo tugiye gutata nabo tugiye kuzimura, Imana izakitujyanamo nibyo, ariko ntabwo tuzabimura bakanuye bazarwana natwe, ariko nitugenda twitwaje imibiri yacu turatsindwa ntacyo tuzana, ariko nitugenda twitwaje imbaraga z'Imana zikatujya imbere biraza gukunda, igihe ugiye gukora ikintu witwaje imbaraga zawe birapfa, nujya kubaka witwaje imbaraga zawe bizapfa, ariko nubanza Imana imbere bizakunda. Joshua na Kalebu bajya inama baravuga ngo tuze guhambiranya ngo tube agati gakubiranyije, tugende twizeye Imana kandi tugende hamwe, Imana ibimenyetso iri butwereke nitubona abantu baho ntacyo badukwaye turamenya ko Imana iri kumwe natwe, turamenya ko izatugabiza icyo gihugu, none tugende tuzi ko Imana iri kumwe natwe, ngo bajya inama baravuga ngo iyabanye natwe mu gihe cyashize iracyari Imana isumba byose, babwira Imana ngo ubwo igihugu ari icyacu utwemere tuzana ibimenyetso bifatika, utwemere tuzana ibintu bifatika, baragenda baratata. Bibiliya iravuga ngo batasa igihugu gikomeye mu Banaki, mu murwa mukuru w'Abanaki barahatata, ndetse bageze no ku musozi witwa Hebron nacyo cyatumye Imana iwuha Kalebu, baragenda barawutata, bageze babwira Imana tumva tubagezemo rwagati, ariko ntabwo dushaka kujyana amagambo gusa, umva nkubwire igitumye utari wapfa ntabwo Imana ishaka kuzavuga amagambo gusa, irashaka kuzavuga ibimenyetso ukavuga ibikorwa ukavuga n'imirimo n'ibitangaza bitari amagambo gusa, mana nikamubwire igitumye utinzaho iragira ngo utazavuga ibintu by'amagambo gusa, igitumye utinzaho Kadeshi ya Baruneya iragira ngo utazavuga iby'amagambo gusa, wari umaze igihe utunzwe na mana utunze n'ibintu bidafatika wenda ugenda ibintu binyeganyega, ariko lanisando kudrebinwa wenda Imana ikanareka hakagira abadayimoni bakwataka, ariko umva nkubwire bagiye gushaho burundu kugira ngo utazavuga ibintu by'amagambo gusa, nuzakubona azavuye ngo uyu muntu koko yahuye n'Imana isumba byose, baragenda baravuga tumva rero abanaki ni batadukoraho turamenya ko Imana iri kumwe natwe, bageze mu mirima y'abanaki barasoroma inzabibu
abanaki baba bareba kabati nabunda baba barapfuye bishwe n'inzara mu bihorere ariko ntibakamenye ko ari kimenyetso basabye imana cyusa bimenyetso mu misengere yawe saba bimenyetso mu gukiranuka kwawe saba ikimenyetso ko imana iragitanga baraza hanyuma kubera gutinda basoroma no gutinda basaba bimenyetso imana babandi bamagambo gusa barihuta batanga aba Yoshua babatanga mu Isiraheli bajya gutanga makuru bahageze umva makuru batanze bahageze baravuze ngo Mose igihugu twakibonye aho Imana itujyana harahari rwose ni igihugu giteme amata n'ubuki ni igihugu cyiza pe ni igihugu cyubashye ni igihugu tuzaba tugatunganirwa ariko Imana ikikubwira ntago yabonye banyiracyo ntago yabonye abagituyemo ntago yigeze ibitegereza baramubwira ngo nabagabo bakomeye bava mu bwoko bukomeye baravuga ngo nabagabo barebare ngo ndetse bava mu bwoko burebure ngo nabanyembaraga ngo twipimye twafata umwanya namwe nimunyumvire aho gufata umwanya bareba igihugu bafata umwanya bareba ikibazo aho gufata umwanya bareba iby'Imana yabatumye bafata umwanya bareba abantu baravuga ngo twageze nubwo twipima turigereranya ngo dusanga imbere yabo tumeze nk'inzige ngo kandi ngo uko baturebaga nabo ngo batubonaga tumeze nkazo rwose ngo bafite imbaraga zikomeye none hatwishyiriyeho umugaba dusubire muri Egiputa dusubire aho twavuye Bibiliya ivuga ngo Mose n'iteraniro ryose ngo bashishimura imyambaro yabo bitera ivumbi ariko inyuma Mose imuhisha ko hari abantu bakiri inyuma agira ngo imibare iruzuye ntiyabara neza ngo yitegereze ntiyamenye ko hari abantu bakiri inyuma umva nkubwire wikangwa n'abagusize witerwa ubwo banagutanze mu gisubizo no wigira ikibazo kandi ntibanakwirateho umva nkubwira akantu ntibakwirateho nunagirayo nawe ntuzirate kuko babandi wasize mu kibazo wa wundi waguciyeho umva uwaguciyeho kagera mu bushorishori hirya y'ubushorishori nta kindi kintu kibayo kandi Imana nijya kumanura ni wa wundi wasetse usize inyuma ni uzagusekera mu maesikariye nawe uriho umanuka nawe azamuka witerwa ubwoba rero n'uwagusize witerwa ubwoba n'uwagusize kugera muri destine yagezemo niye ntabwo ari iyawe ntabwo muyifata nije Joshua rero ngo bari bari inyuma afite imenyetso ifatika impamvu tinze ugiye kuzana ibifatika igihugu Imana yakubwiye kirahari kirafatika ndashaka kugera ku musozo kugira ngo usengere hanyuma ngo igihe bashishimo imyambaro yabo umwenda barawuca biterivumbi barigaragura ariko ngo kugica munsi ngo babona abahungu bariho baza baririmba Joshua na Kalebu baririmba baravanga Imana yabanye natwe mu butayu izabana natwe izaburite kubana natwe mu gihugu baririmba ngo mana wadufashaga badutabaraga mu gihe cya kera nanone uzaturengera tugeze mu gupfa baravanga imisozi itari yaremwa uhereye kera kose uruko wahose ntabwo nari mari ariko nekeza ko baririmbiye niyivuga ngo ni igihe gite ntambara igashira ni igihe gitumura bugacyahwa ni none nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda ntekereza ko nubwo ntari impara baravuze ngo umva wa mubiri we nubwo dutera ubwoba ariko hari umunsi tuzaririmba indirimbo z'amazamuka la nikuta siko de berdra bivezi kuta rezadra sinari impara ariko ntekereza ko bashizeho n'indi mvuga ngo ubw'ibyago byose bizaba bishize ngo ndetse mana yose azaba ashize ngo ubwo nibwo nzaruhuka nkaririmba indirimbo z'abanesheje baza baririmba ariko ngo baza baremerewe n'imenyetso n'ibitangaza byaha Imana ibanyujije ngo bagiye bumva abantu bariho baragenda baririmba batungutse imbere ngo bose buburi imitwe babona abantu baririmba ariko bataririmba n'amagambo gusa ngo ariko baremerewe baririmbana n'ibitangaza reka nkubwire abagusize bajyanye amagambo gusa bajyanye ibituzuye nasubiramo bagusize bajyanye ibituzuye ashobora kuba barihuse bakajyana ibituzuye ariko ugiye kuzana ibyuzuye ugiye kugendana ibyuzuye urajyanye imenyetso ifatika kandi ibyo uvuga bifite ibihamya minikoti sanse kordere mbwiwe n'Imana ko iguhaye ibihamya iguhaye ibifatika iguhaye ikintu kigushingisha amano ugakomera iguhaye ikintu ubwira abantu gifatika kitari amagambo gusa yeye ndabisubiramo mbwiwe n'Imana ko iguhaye igihamya gifatika ikiguhaye igihamya gifite ibiro iguhaye ikintu kirambye ikiguhaye kitarimo intugunda ikitarimo intonga nya ikitari mu marira yariyo yose Imana iguhaye igihamya gifatika baza baririmba bavanga imisozi itari yaremwa uhereye kera kose uruko bahageze ngo basanga abantu bose bikubise hasi babaza Mose bati databuja byagenze gute Mose arababwira ati aba bantu mwajyanye batubwiye ko igihugu gihari ariko batubwiye ngo hariyo ubwoko bukomeye ngo ntago tuzabushobora ayayaya Bibiliya iravuga ngo Joshua na Kalebu ngo bahoreza abantu bose imbere ya Mose bacecekesha abantu bose
bacecekesha abantu bivuga ngo amagambo yose ni muceceke ngo bacecekesha abantu bose bivuga ngo mwagize igihe cyo kuvuga mwagize Imana irabareka mwavuze Imana iraceceka mwavumye Imana iraceceka murasebya Imana iraceceka hari abagusebeje Imana iraceceka hari abakuvuze Imana iraceceka hari abagukwije imisozi Imana iraceceka bagutaramiraho Imana iracecetse ariko iki ni cyo gihe Daniko tande iki ni cyo cyo gucecekesha ayo majwi yose ngo Joshua na Kalebu ngo bacecekeshereza abantu imbere ya baramubwira ngo ibyo bakubwiye byose ni ukuri igihugu kirahari kiratema amata n'ubuki dufite ijambo ryo kukubwira niri nuko banaki babonye yego barahari nabaye busi barahari nubwoko bukomeye bwakuze ariko kandi barebesheje amaso y'umubiri abo bantu bakubwiye barebesheje amaso y'umubiri umva nkubwire Imana ikubwira birahari ndabireba mu mwuka ndiho ndabikurura mu mwuka ndabibona hafi yawe ndabibona ahantu uba biri hafi yawe ndabibona mu nona kitesta biri ruhande rwawe rebera mu mwuka va mu mubiri jya mu mwuka ngibyo hafi birakwegereye biragusatiriye biratungura uyu munsi ushobora kuba warayurira ariko ugiye gutungurana ejo mu gitondo uyu munsi ushobora kuba wasetswe ariko ejo mu gitondo ugiye gutungurana ibyawe birahari kandi birakwegereye umva ngo uhanurire birakwegereye ngibyo iruhande rwawe yego urashaka ntubibone ariko ndebeye mu mwuka ngibyo hafi yawe ndumva mfashijwe ndumva mfashijwe pe lelestikota ngibyo hafi yawe leside mandigidre urashaka ukabibura urashaka mariage ukayibura urashaka amahoro ukayabura urashaka ubuzima ukabubura ariko hafaho imana zize kosa imana ikotandedra imana ishizeho imana irabikwegereje niko numva umwuka mbwiye baravuga ngo barebesheje amaso y'umubiri twa turebeye mu mwuka rero umva nkubwire ndebeye mu mwuka hafi yawe nkuko Samusoni Imana yafukuye iriba hafi y'umunwa aho yaragwiriye umwuma ndebeye mu mwuka aho hafi yawe n'igisubizo cyawe kiri nkuko Imana Landikotise Codre Bivora yafukuriye iriba iruhande rwa Ismayili na nyina ikamufukurira iriba hafi ye niko igisubizo cyawe ndebeye mu mwuka kiri hafi yawe Landete Cosicritre nkuko Paul na Sila Imana yakinguye imiryango hafi yawe ndebeye mu mwuka hafi yawe niwe ugiye kuririmbira indirimbo zishimwe barabwira ngo turebeye mu mwuka turebeye mu mwuka abo bantu barahari koko ariko twe twarebeye mu mwuka ntabwo twasanze turinzije ahubwo twe twabarebye umva ro contraire umva ukuntu barebeye mu mwuka bitandukanye no mu mubiri mu mwuka bitandukanye n'amaso ya logiquement mu mwuka bitandukanye n'ibindi na analyse zari zo zose rwango abo babarebye bimaze nk'inzi ntabwo twabonye ahubwo twabonye ameze nk'ubugari ubugari umuntu akata gutya akamira atanakanja kanje rwango noneho rero bigutera ubwoba nonaha ntabwo twirirwa turuhuka nitwe tunaniwe mumaze igihe muruhuka tuzamuke nonaha iby'Imana ivuga birahari twe twabibonye twabikozeho ntoki zacu zabikozeho maso yabyirebeye abo banaki tuzamuke none kuko Imana yabatugabiza turabarya nk'uko umuntu arya imitsima icya kabiri nta kibakingira bagifite ni with the cost kidre biringiye amaboko yabo gusa biringiye experience zabo gusa biringiye imiryango ikomeye ariko twe twiringiye Imana iri kumwe natwe arabwira ngo iyabanye natwe ku nyanja yabanye natwe mu butayu bw'izini ubwire fidimu muri Egiputa igasatura inyanja ikaduha mana iracyari kumwe natwe twarebeye mu mwuka dusanga nta kibakingira bafite twebwe iducingira iri mu ruhande rwacu ivuga bikaba iri mu ruhande rwacu ibitegeka bigakomera iri mu ruhande rwacu itanga urubyaro iri mu ruhande rwacu iyubaka bigakunda iri mu ruhande rwacu ikingana yagira ukingura iri mu ruhande rwacu iyubaka amaze agakomera iri mu ruhande rwacu itanga imibereho iri mu ruhande rwacu itanga agakiza iri mu ruhande rwacu iyazamuye abantu iri mu ruhande rwacu yishyiraho inzira iri mu ruhande rwacu reka nkubwire iyabanye nawe iri mu ruhande rwawe ibyivuga birahari bya bindi birahari ndasoza nkubwira ngo bya bindi birahari kandi hafi yawe wijya kure wibaririza kure Imana ihafukuye iriba Imana iteguye ameza imbere y'abanzi bawe Imana iragusekeje Imana izamuye ibendera ryo kunesha ndashaka gusengera nkubwira ngo izere singusengera ngusabira ndagusengera nshima singusengera ngusabira ngo mana mutabare oya numvishe hafi yawe ndebeye mu mwuka hafi yawe hafi yaho wicaye mu bana bawe mu muryango wawe aho hafi yawe ni igitangaza cyawe kiri bityo rero sindi busenge saba ndasenga shima ko hafi yawe hapfumutse isoko kandi Imana ikugejeje muri destiny yawe ibyo Imana ivuga ntugiye kubishakira kure biri hafi yawe kandi birahari singiye gusenga rero shima ndaba ari kugondoza Imana ngiye gusenga saba shima Imana nyibwira ngo mana urakoze kumutabare urakoze kubishize hafi urakoze kumutabaye atari yagumwuma ndumva ngiye gusengera gutyo wizeye rero izere ngusengera dushimane Imana mana ndagushimiye ko uyu muntu wumvishije ijambo
umutabaye atari yago mwuma kandi ko ibyo yamubwiye biri hafi ye ntabwo biri kure umugiriye neza kandi wumvira ijambo ryakijijwe ndagira ngo nawe yumva gakiza hafi ye kamwinjiremo baraga z'Imana zimubemo kandi agakiza katanyeganyezwa n'isi katanyeganyezwa n'ibibonetse byose agakiza gakomeye kashore yimuzi muri we ndagira ngo kinjire kandi unyumva yari yaraguye baraga z'umwuka wera zimuzeho kandi wumva gafite amajwi amubwira ngo biracitse reka yumve ijwi rya mwuka wera rimubwira ngo birabaye bibwira ngo biremwe nona bibwira ngo si byacera la sise tobe rimubwira ngo ne kutandewa ntabwo uzapfa ahubwo uzarama ndagira ngo umuntu wese wumvishije ijambo ngushimire ko umutabaye ngushimire ko umugiriye neza ngushimiye ko uzamuye ibendera ryo kunesha kuri we mu izina rya Yesu amen mwakoze kuntega amatwi abashaka ko twavugana cyangwa icyifuzo runaka cyangwa ikindi kibazo wambaza nimero yanjye wambonaho ni 0788 77 505 iba no kuri WhatsApp 8 178 75 murakoze cyane Imana ibahumugisha.